Guys, sindamenya neza, sindamenya umuntu waririmbye kino gice gikurikira, ariko ngewe ijwi kabisa nimba ari Humble Jizzo ndeta amaboko nyamanika. Humble Jizzo abantu benshi bari bazi kuki nashoboye ari kuririmba bya yango style ye muri yiza, ariko nimba ari waririmbye kino gice gikurikiye, my friend amaboko ndayamanitse burundu. Guys, mumeze mute bakunzi bandagije TV show akani kakanya tubagera hirya no hino tukabazanira amakuru agiye atandukanye. Ukireba iyi foto wahita wibaza ese none iyi njajwa yita gipusi. Gipusi muri voka, ipusi muri voka kabisa. Iriho iravugwa hiki. Dore yuko uyu mugabo ntababeshye. Mwandike muri comment. Nta muntu atabangamira. Urajya kwirira umwana iminwa ati mana yanjye mfashe ntabe dekata mbonye. Ajya kwigira n'iki waki fashe ntabambonye. Kuri ubu ngubu nanjye nta gahezo, iyi niga nanjye rekanye ishyire hanze ngiyi video ye ku bataza agasura ke dore igihe yagahishiye gihe niki ngo nanjye nkabereke mushyire hanze. Dore ngako uragenda umubona nawe urebe neza nutayonda kubeshya, ureba iyo foto ayo maso ye ukuntu ameze agira ngo aracyonka. Urebe n'aka ka video urahita ugenda ubibona neza cyane. Nanjye nta gaheza nashyiramo bro. Ni wihaye ibyo kwiga challenging abantu batuka ubabyina ku mutwe VIP za habenshi ngo si umuntu ngo ni pusi ngo ntaba mu Rwanda tu ntago aba mu Rwanda. Twaje no kumenya ukuntu ari amakuru ayatara n'abajama biwe nyine b'umunywa wabarenze agira icyuka itufata ka video kakamwohereza ngana aranabasehera akaba ubukaru narabimenye. Chano na indi nindagije TV show. Shimira wamaze gukanda subscribe, like, share, comment. Nibyo agaciro cyane. Nanjye reka ngushyire hanze shaji pusi we. Kangushyire hanze kabisa. Nta mpamvu igi pusi izuri zibereye muri voka. Nanjye reka ngushyire hanze kabisa. Uratubangamira umuntu arerera iminwa yo kajye ukabyiringira umuntu yakora agashow kajye ugapinga nkawe wamuhirimbire we niki tuzi wakoze kigaragara n'iyi ndirimbo waje wamamaza kamwe ya Osters tujya ngo ni yawe si yawe nuko akwiyokera bro kwa kwiyokera kabisa nanjye nta gahezo ndaje ahubwo n'andi yawe yose nyakire hanze rinige yanjye ariko sigaye utagipfusha mwana sigaye utukana usigaye uvuga ubugambo butameshe bro yego wiki usabwa we kanda subscribe kuri ndagije TV show ubundi ukurikirana amakuru yose ari ayo utaruzi hano muri showbiz nandi uyu mugabo we mufite amakuru menshi we kanda subscribe uyu ni part 1 ndaje mbakubite n'izindi nkuru ze ziriko ziramuvugwaho. Umusaza we nta wundi nindagije imana ubundi chano nindagije TV show kanda subscribe wibuke gukanda ku nzogera comment ubundi twibanire neza cyane. Unyarukire kuri Instagram dufollowing nindagije comment number 1 ko ugere kuri Facebook naho nuko genda ureba amakuru menshi tugenda tubanyurizaho. Mbafite n'ingoma shyashya bayita mama sita nyarukire kuri YouTube andikaho mama sita by King Free. Ndaje weekend mbakubite video ubundi bintu tugende tunyamunya ubundi bintu tugende tubinyuramo neza cyane. Ciao guys. Sindamenya neza, sindamenya umuntu waririmbye kino gice gikurikira, ariko ngewe ijwi kabisa nimba ari Humble Jizzo ndeta amaboko nyamanika. Humble Jizzo abantu benshi bari bazi kuki nashoboye ari kuririmba bya yango style ye muri yiza, ariko nimba ari waririmbye kino gice gikurikiye, my friend amaboko ndayamanitse burundu.